Abu, siku ya leo ni siku ya kukumbuka siku ya ukombozi wetu. Zachu ni soye shizeho imibabaro yacu niyo yikoreye ariko twebweho twatekereje yuko yakubiswe n'Imana data kandi yazize ibyaha byacu yakubiswe n'Imana data kandi yazize ibyaha byacu Kuririmba zacu bizoyishizeho imibabaro yacu iyo ikoreye ariko twebweho twategereje yuko yakubiswe n'Imana data kandi yazize ibyaha byacu yakubiswe n'Imana data Tuzahimbaza umwami wacu.
nakuye indirimbo indirimbo nshime nakuye indirimbo indirimbo nshime nakuye indirimbo we indirimbo nshime nigaraye karubari ndeba yesu abambwe nitegereza jyacumu najya kamba jyamahwa nakuye indirimbo indirimbo nshime nakuye indirimbo we indirimbo nshime nigaraye karubari ndeba yesu abambwe nitegereza jyacumu najya kamba jyamahwa nakuye indirimbo indirimbo nshimwe nakuye indirimbo nigare karuvari reba yesu abambwe nitegereza najya kamba jyamahwa nakuye indirimbo nakuye indirimbo nshimwe nakuye indirimbo nakuye indirimbo nshimwe nigare nigare nitegereza najya kamba jyamahwa nakuye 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 indirimbo nakuye indirimbo nigare nigare nitegereza najya kamba jyamahwa nakuye indirimbo nakuye indirimbo nakuye ubudasa nakuye indirimbo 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 nituvuga ko yesu akiza indwara z'ibinyoma nituvuga ko twaherewe amahoro z'ibinyoma nituvuga ko yesu abohora z'ibinyoma nituvuga ko yesu abatura z'ibinyoma nituvuga ko yesu akiza indwara z'ibinyoma nituvuga ko yesu abatura we z'ibinyoma nakuye indirimbo indirimbo nshimwe nakuye indirimbo indirimbo nshimwe indirimbo nshimwe nakuye indirimbo indirimbo nshimwe nakuye indirimbo indirimbo nshimwe nakuye indirimbo indirimbo nshimwe Bwana Yesu asifiwe.